umubyeyi abwiye umukobwa we ati mwana wanjye hanze aha hari ibishuko byinshi uramenye umuhungu nakora ku ibere uzamubwira uti don't nakora ku ikariso umubwira uti stop hashize igihe umukobwa aratwita nyina kibimenya mwuke nabi ati kuki utumviye ibyo nakubwiye wacyohera umukobwa ati hose yari akoraga icyarimwe nkamubwira ngo don't stop